mugire amahoro y'Imana, kanongere mbasuhuze gutyo. Hanyuma iyi koyini yiba yita W koyini, ndumva yasohotse hagati yo mu kwa kane, hagati yo mu kwa gatatu no mu kwa kane. Ndumva ari aho ngaho muri icyo gihe hasohokaga Tapeswap na Hamstercom. Iyi nayo yajemo muri izo koyini eshatu zaje mbere za Escoin, zose turi kumayininga zaje nyuma, na za Tomato n'izindi n'izindi zaje nyuma, ndetse na za MemeFi nazo ndumva ari muri icyo gihe. Iyi rero yaje muri izo koyini. Iyi koyini mubona, reka nongere nyivugeho, yarasohotse uretse gukora task nk'uko bisanzwe no gukonekta mawallet na za mining, nta kindi kintu na kimwe yigeze idusaba. Ntabwo yigeze idusaba gushyiramo toni, ntabwo yigeze idusaba gushyiramo ibiki, ntiyigeze idusaba gukina imikino, nta kintu na kimwe yigeze idusaba, uretse ko babwira ngo ukore ibyo usaba gukora amatask nurangiza utayipinge cyangwa se wembita abantu, nta kindi kintu bagusaba. Ikindi cya kabirimo ubwayo muri iyo mimbere by'umwihariko ifitemo indi koyini, ni uvuga ngo zimayiningwa ari ebyiri zikamayiningirwa muri apulikasiyo imwe. Wenda imwe ntabwo twayimenye kera, ntabwo twayitayeho, ariko harimo indi koyini imayiningirwamo, dutangiye kuyimayininga vuba ariko yari irimo, wenda hari abayimenye mbere. Rero icyo mbakanguriye, nagira nkangura abantu bayifite ko mwakongera mukiyungamo imbaraga, mukayikora mushyizemo imbaraga, kuko nayo ishobora kurangizanya no ku kwa cumi yaduhaye amafaranga. Situri mu matariki atatu ngira ngo niba atari ebyiri simbyibuka, ariko uku kwa cumi ishobora kurangizanya no kuduha amafaranga. Hanyuma ikindi, niba turi kubona kwitanga koyini nyinshi ukaba utarigera uyinjira na rimwe, birashoboka yuko nawe wakwinjira ukabona amapoweti menshi ugakora utikoresheje, hanyuma nawe ukazayibonaho umusaruro. Ubwo nari nyigaruye ngira ngo mpa amahirwe abantu batayikoze, ariko duhe n'amahirwe abayikoze bakayihagarika kugira ngo nabo biyongeremo imbaraga bayikore cyane. Iratanga koyini nyinshi, icyiza gihari winjire, numara kwinjira ukore task zirimo zo kuba flowinga n'icyo byose ujye ukareye iminga no gutayipinga. Numara gutayipinga ushobora kugura booster cyangwa se ukayihorera, birumvikana. Ariko ikintu cyakubera cyiza nuko koyini zose ufite wahita uzikorera staking, wahita uzikorera staking ukazistakinga. Wamara kuzistakinga ukajya ubona inyungu ya buri cyumweru. Hari uburyo uzistakingamo, hari uburyo ukora hara kuri staking, ukazistakingamo. Wamara kuzistakingamo ugahitamo iminsi 14 kandi ukagira zose, ukazistakinga zose izo ufite zirunguka cyane kuko bakungukira 20% y'izo washyizemo.